ndagutongera mu maso y'Imana n'umuya Yesu Kristo uzacira ho iteka abazima n'abapfuye ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwiriza abantu ijambo ry'Imana, ugira umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye, uhane, uteshe, uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha. Kuko igihe kizaza batazihangana inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisho bahuje n'ihari ryabo, kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri, bazayiba kurikiza imigani y'ibinyoma. Ariko weho, wirinde muri byose, wemere kurengana, ukore umurimo w'umubwiriza butumwa bwiza, usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Kuko njye meze maze kumera nk'ibiswa ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera. Ibisigaye mbiki ikamba ryo gukiranuka, iry'umwami wacu umucamanza utabera azamakuru rya munsi. Nyamara si njye njyenyine, ahubwo n'abakunze kuzabonekwa kwe bose.